bavuga ko byahise bikomeza nk'uko byari birangiye ibya East African Community kuko mu mezi ya mbere hakiza ingabo za mbere nk'iza Kenya Uganda na South Sudan ndetse no mu minsi ya mbere ingabo z'u Burundi zikihagera twabonye cessez le feu igihe kirekire twamaze amezi ariko ibintu byatangiye gucika ari uko ingabo z'u Burundi zahinduye imirishyo zikatangira kuvuza zikinshasa zitangira kufatanya na byaragaragaye na nubwo ari ikintu nabwo bikiri speculation byaragaragaye ko bari bafite gahunda yo gufatanya nabo kwa Tshisekedi noneho kandi byarahwanye ko Tshisekedi yarabwiye umuryango wa East Africa ko ntiyashaka icyo gihe ko ingabo zarenza no itariki ntarengwa nyine ari itariki 8 zo mu kwezi gushize muri December so icyo gihe kuva ntangiriro z'uyu mwaka twabonye ko na Sadek yaraje ariko batara deploying neza neza byari byarasuye intambara yasubiye ku bacanye umuriro amabombe amabombardement ari za drone hari n'umusirikare wabiguyemo wo muri M23 tuvugiye umukada umusirikare ukomeye enfin au gradé et puis akaba na cyane cyane n'abaturage hanyuma nyine twabonye ingabo za SADC zitangiye kuza haje zo muri Afrika yo hepfo nibo ba mbere none twabonye ko n'abatanzania bahageze ariko muri icyo gihe cyose kuva bahari icyagaragaye nuko ingabo za FRDC hamwe na Maimai na ba mercenaires ndetse n'ingabo z'u Burundi ni byabaye intambara ariko cyane cyane banarasa erega nuko barasisha kandi imbunda zikomeye hamwe n'indege na drone nibyo twagiye tubona muri iyi minsi none uno munsi haravugwa ko hari abasirikare b'abarundi benshi bafira kuri urwo rugamba kandi bapfa abarundi benshi kandi nabwo byatangiye kuri erega kuvuga abarundi nuko aribo batari abanyekongo cyangwa batamenyerewe muri biriya bice ariko n'abandi barapfa reka abantu babimenye na FRDC barapfa aho tutarabona na ba mercenaire abacanshu b'abazungu ariko izindi nk'abamayimayi nk'abitwa banyatura n'abandi nk'abo ngabo local abari local nabo barapfa abarundi nibo bavugwa kuko ako nagashya kuko na hari ingabo z'ahandi zifata ikindi gihugu mbese kandi ari byitwa ko ari igihugu cyo muri mu muryango wa East African Community ari nabo nabo basiga babarirwa mu bantu barwana kandi nanone bakanapfa nk'uko mwarimu bivuze ku munsi w'ejo warangiye dufite amakuru ayo kuri tera avuga ko mu by'ukuri abasirikare barenze ijana abaguye none ejo bundi nako b'abarundi abo ngabo ni abarundi bonyine kandi ni ahantu hari hakomeye kuko urumva kugira ngo abantu babikurikiye neza babyumve neza ni uko
umenye ko akenshi ingabo zishaka gutera zitangira zirasa iyo zamaze kurasa noneho zirizera ko aho barashe ko abantu batameze neza cyangwa ko banapfuye ariko batanapfuye nibura boeza noneho ingabo zo ku butaka akaba arizo zisanga aho bashaka gufata ariko rero muri iminsi muri iyo offensive yose abanyekongo batumenyereje ko akenshi bararasa bimaze igihe kirekire ingabo zabo ni nk'aho zabaye traumatize nabwo zicyakora nabwo zicyad avansa so ariko rero Ventura ubu ngubu muri iyi minsi yagomba gucecekesha ntuza izo mbunda byari na ngombwa ko bafata za imisozi iri strategika hari umusozi witwa muremure niho bararwaniye hafi iminsi ibiri noneho ejo bundi umunsi urangiye nibona babwira ko abarundi benshi niho ba dufite amakuru yabo ko abahasigaye akaba n'abandi bashobora kuba bavaga Minova baganisha Sake akaba ariho hafi ya muremure nabo baguye muri ambush so abo ijana navugaga nabo ngaho kuri uwo musozi ya muremure abandi bishwe muri ambush imodoka ya convoy yabo barayiteze hanyuma bose nabo barapfa ingabo za sadek ziva muri tanzania n'iziva muri afurika y'epfo ziramaze kuhashika zoba zimaze kujya mu ntambara mu makuru mfite kandi nagiye mbona video hirya no hino ariko sina kubera ko nta confirmation nari mfite twarazibonye zivuga zifite n'ibyivugo by'iwabo ariko sinashimangira ko hari zageze kurwana mbese kurwana barebana so ntabwo sindabyumva ariko abantu babakurikira tele renaissance bamenye ko ibyo ari byo byose ubu ngubu ingabo uko zahageze ziriya zivuye mu mahanga zigomba kubanza zikareba uko byifashe kuko ntabwo bapfa kwishoramo ngo bagiye mu ntambara icyo nkeka ni uko bashobora kurasa ariko ngira ngo muri observation zabo bamaze kubona ko ibintu bitoroshye ko M23 ni iwawo barahazi ni bo nta intelligence bafite abo South Africa cyangwa Tanzania baraho ngaho sinibaza ariko uyu munsi numvise ko MONUSCO yatangiye kubatabara bakoresha amadrone kugira ngo batange information ahantu ingabo za M23 ziherereye